kuririmba indirimbo ivuga ngira turinze muri uwo mwaka Imana yagerageje kuturinda pe uko bukeye n'uko bwije Imana iraturinda abantu bakora amajoro barabizi hari byinshi duhurira mu mihanda ngiyo mvuye mu rugo mbazi yuko nawe butabiteye n'ukuntu akazi ko akaninjoro kaba kaguye cyane Yesu nashima Iraturinze Imana iraturinze
turinze n'amakuba yaza nimuhumure nacyo tuzaba Imana iraturinze ntabwo shidikanya kuko n'umuntu cyariho murakoze cyane ishimwe ryacu ryari ryo ngiye Imana ibe umugisha